uzi umuntu ubwo ngo genda ntacyo kandi kirimo. Kimwe n'ibindi bintu ntashaka nk'umunyemere nabibabuze. Bivuga ngo komera turi kumwe. Muri kumwe he? Uzi kubwira umuntu ngo muri kumwe ubizi neza ko na nimero ye ntayo ufashe. Muri kumwe se gute? Umwaka ukarangira ngo muri kumwe 2-3 warabwiye umuntu ngo muri n'ibinyamugi mu bicire mu by'inyuguze. Hari imvugo z'inyamugi urangira aho ryari 0 minute ibaho. N'ibinyamugi mu bireke tuba abakristo dukebwe n'indimi zacu zikebwe n'amenyo yacu akebwe byacu byose bikebwe bene da. 0 minute ibaho se 0 minute ibaho se ahubwo ntabwo muzi ko umuntu tugira amasegonda nk'isegonda akagira iki yakse please nuko noneho kwizera ibashe gukomeza ngo ugendane nawe. Umuha umugisha nawe rero mwami Mana ishobora byose yikizanye n'abamwumva nawe ubwe nushaka kugira ibyo umubwira imbere yacu mwami Mana turasenga ngo nawe abyumve kandi mwami Mana umushoboze hamwe natwe kubyumvira. Ushimwe uhabwe icyubahiro. Twakiriye amagambo yawe ni mu izina rya Yesu tubisabye tubyizeye. Vuga ngo amen. Amen. Karibu. Umwami wacu ashimwe. Haleluya. Ashimye Imana itubashishije kubana namwe muri iyi minsi, namwe mufashe kuba hano. Tubishimiye Imana cyane. Amazina umushumba yavuze Pastor Michel Zigirinshuti, nkaba ntuye hano Ibatsinda. Naje nje kuhayobora kuri 13 z'ukwa 7/97. Nari mvuye Gasave aho nari nyoboye imyaka 2, hanyuma nza kuva hanga njya mu Gatenga mpamara 4, ndagaruka ndashima Yesu yandindiye mu murimo we igihe kirekire tumazemo imyaka uyibaye 42. Kuko natangiye kumukorera kiri umusore kuva icyo gihe kwizo n'umunsi wa none. Ndamushimira ko yandinze. Ibigusha ni byinshi abagwaga narababonaga mu gisirikari. Umusirikare amenya urugamba cyane, akanguka cyane imbere haguye mugenzi we. Afite inshingano yo kumwevakiwa, kumukuraho ngo adashinyagurirwa n'umwanzi. Afite n'inshingano yo gukomeza urugamba kandi guhita wumva ko ukangutse ukamenya ko umwanzi nyine arimo gukora. Ndashimira Yesu wandinze rero akamfasha, nkabona abagwa, nkabona abahemuka ntibanagwe nibura ngo berure, agasigara ari nk'ubucurama. Nge rero ko niyizi na Yesu kandi kwimenya ntago ari bibi, ko nge nawe tubanye neza. Ntabwo ibintu byo gukizwa mbigira nk'uburyarya, umere nk'uburyarya Yesu, mubeshye ko mubereye umukristo mwiza kandi ntari we, kuko nzi ko adahishwa. Iyo hari urugamba ndwanye ndarumwereka tukarurwanana, twarunesha nge nawe tukanezerwa. Imana ishimwe cyane, kuko buriya umukristo anesheje na Yesu aranezerwa. Sinzi ko rimwe nigeze kubibwira ko iyo umukristo anyuze mu bikomeye akabisohokamo neza,
wowe na Yesu murapartaja, muradiviza kabiri, agatwara icyubahiro nawe ugasigarana ubuhamya. Icyubahiro cye n'amashimwe akabitwara, uwo munsi nawe ukagira iki? Ubuhamya. Kandi ibyo nibyo mbabwiye murabigabana nyine. Ikigutangaza muri bwa buhamya wowe usigaranye, nawe uba ufitemo akantu k'ishimwe wagufitiye, washimwa n'abantu ariko nawe aragushima. Haleluya! Kuba mubereye umwana mwiza, kuba muhagarariye neza ku rugamba, arishima akanagushima. Naho Pawulo avana amagambo avuga ngo ndashimira Yesu Kristo wantekereje, abona ndi uwo kwizerwa. Imana ibahe umugisha. Tutagiye mu bintu byinshi bitari byo twahamagariwe kuvugaho, mumaze iminsi mwiga ijambo ry'Imana ku bigendanye n'isanamitima. Yewe nahawe kuvuga ku bintu bibiri: ibyiza byo kubabarira n'ingaruka zo kutababarira. Ibintu byombi rero biragenda bikakora kuri wa mutima nyine twumvaga ukomeretse. Mbibutse ko ibikomere by'umutima atari nk'ibikomere by'umubiri. Ni bande bumvise ako kantu? Ntabwo ibikomere by'umutima ari byo bikomere by'umubiri. Umubiri nyine urakomereka, igikomere ukacyerekana, kikava amaraso, ukayijyana kwa muganga bakacyoza, rodaki, mercrome, pansement, ibipfuko bitatu gusa uba uribereye wirukanga. Ariko ibikomere by'umutima ntibigaragara, kandi ntabwo umuntu bikomeretswa nibuye kurisitaraho no kwirukanka mu gisigati kimwe batinya mu masaka. Nibyo byakomeretsaga abana cyane. Hagari icyuma, si urwembe, si umuntu ukase n'impuru. Ibikomere by'umutima biri imbere muri wowe. Aho bibera bibi rero, iyo byabayemo, ubifite wese agira akantu kamugaragazaho ko yakomeretse. Gashobora kuba urwangano rwabanjijwe n'umujinya, bikazagenda bikaba inzigo, neza rwose umuntu akazaba mubi. Atari ko Imana yamuremye, atari nayo habitude se w'umuco yatojwe, azize iki? Igikomere gusa. Ngiye guhita mbaha urugero ntarinjira mu mutima w'inyigisho hano. Nimwibuke amagambo Yesu yavuze muri Matayo 24:12. Ni akarongo kagufi benshi muri mwe umuntu akunda gukoresha, ariko ugakoreye analize usanga gakomeye cyane. Karavuga ngo maze kuko ubugwema buzagwira akitso, urukundo rwa benshi ruzakonja akabago. Murabuze umurongo? Maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja. Bivuga ngo iki? Uko uzagenda ukomereka, urukundo rukonja, ukomereka rukonja, ukomereka rukonja, kandi ubwo uza kutiyomoje ntukomereka. Byose ni seri bibaho. Uko rugenda rukonja, murebere ikintu cyakonja kikongera kigakonja, bigenda gute icyo gihe? Kiba barafu, kiranapfa. Ari byo cyanapfa. Yesu adufashe cyane. Niyo mpamvu ngira ngo dusobanukirwe iki kintu cyitwa gukomereka no komorwa. Ibintu byo kugendana kandi bitinde, kuko igikomere gitinze abaganga baraha babizi mu mutwe gishobora kubyara infection. Sikoko ikindi namenye nkibwiwe n'abaganga ngo igikomere
hari ahantu hose hava amaraso hakomeretse, ngo niho kandi hanoroshye ku mubiri wose, niho horoshye kuba atake par gufatwa na tetanos, iriya ndwara muzi mbi bita ngo nakaniga mu Kinyarwanda, ariko ni tetanos. Nayo ma infection yose agahita profita akinjiramo rero. Ari mpamvu umuntu yihutira kujya kwa muganga akuza imyanda yagiyemo, iyo micanga, iyo taka. Dego tetanos kenshi bamwitaka burya, hanyuma barangiza bagapfuka. Kujya gupfuka burya nta kindi, ni kugira ngo kitakira umwanda uturutse hanze yacyo. Niyo mpamvu mvuga bavuga ngo iyo cyatangiye kugira urukoko ubwacyo, pansoma ntibikibaye ngombwa, kuko nta infection yakwinjirira. Uburyo bw'umwuka, ukomeretse wese ugikomereka ihutire kuri Yesu akomore. Haleluya. Ihute cyane, ntibisaba ubwishingizi mu kwivuza. Oya, ntago ambulance, si transferi, mwihutireho. Aboneka cyane kuruta kubona Pastor Riyoze. Yesu aboneka cyane kuruta kubona Ferdi. Yesu aboneka vuba kuruta. Amena. Haleluya. We nuwa hafi, wiratuye hafi Nyarutarama ni Gacurerega ariko umuntu kujyepfo. Uragera witeze, wabona utanahaza ari byo maze. Ariko Yesu we nta nomero z'igipangu, nta muhanda nimero. Ushakire hafi umubwira uti ntabara. Haleluya. Kisaka gugu kibagabaga. Ihuta komore. Urinda gupfuzira iki. Ngaho rero Yesaya yahereye kavuga ati ndababaye. Iyo ni Imana kandi yavugaga muri we. Ndababaye kuruguma rw'ubwoko bwanjye barwomoye baruca hejuru. None guhera mu kirenge kuzamuka kajya mutwe hose hararwaye ntazima hari. Icyo gihe Imana ibabajwe n'iki? Nuko abantu bayo bagiye bakomereka kenshi ntibomorwe. Yesu adufasha cyane. Ntabwo ndi buvuge ku bantu bose nzi muri Bibiliya bakomeretse bikagorana ko bakira, bitewe kandi na ya magambo yombi tugiye kwiga, ibyiza byo kubabarira n'ingaruka zo kutababarira. Ntabwo nabavuga bose, ntabwo nabarangiza. Hari bimwe ndibuvuge ahangaha n'imirongo yabyo ndayibaha, hari n'abandi buvuge gutyo mu mateka nirukanka, nk'ubu mvuze umuntu twe Efurayimu. Efurayimu agize igikomere, akomerekejwe nuko bamuhaye gakondo nyuma. Icya kabiri bamuha hato. Ibaze guhabwa 8 nyuma y'abantu bose, utaruwa nyuma y'abantu bose. Tinapalokadi ntago ari ubucura rwose. None ugahabwa nyuma. Tumenyere ko babucura bahabwa nyuma. Nanjye nahawe nyuma. Kundi bucura. Kandi data arambwira ati Michel, ndabizi ko bakuru bawe baragucuze. Ariko bagucuze waragiye kuvuga ubutumwa, ubwo rero Yesu akwaranje nta. Uziko data ejo bundi yandaze Yesu, ariko mbere yuko asaza yandaze Yesu. Abimbwira no minsi mikuru yanjye hanga nahawe ubushumba arabivuga. Katuye umwana wanjye. Bakuru bamucuze inka, nkunjimye mu mutwe nkamuhinyana. Ko dusangiye urwagwa rwa turyohera nkamuhinga. Michel rero yari icyo gihe. None bamucuze inka. Ejo none ati bamucuze n'ubutaka rero. None Michel rwose bagucuze. Mwana wanjye. Yende se azakwitaho nakuntu nabigenza. Rero iyo mbona Yesu kunangirira neza, bita mvuga nti arimo arandiha ibintu bancuze. Arimo arandiha Yesu, ndabimushimiye. Efurayimu ibintu byo muzabisanga mu muri Yosuwa igice cya 16 cyose, mwihangane gibahe cyose, n'icya 17 mu gisangemo ibye n'ibya Manase. Abo bombi n'abana ba Yosefu yabyariye muri Egiputa, ababyaranye n'umugore witwa Asenati. None mu gihe cyo kuraga, cyo gutanga gakondo, Efurayimu ahabwa nyuma. Donc bene Yosefu bahabwa nyuma. Nze mabwira icyabiteye, sibyo? Kubera rya jambo muzi Yakobo yamuvuze harimo muhesha umugisha,
itangiro 49 guturuka ku murongo wa mbere kugera 28, ariko byo muzabisanga ku murongo wa 11, 48 wa 11 itangiriro niho muzabisanga. Iryo jambo ryamuhaye ubutsinzi, unamukamoname bwa butsinzi nsanze urimo kuvuga, arahuze. Bwa butsinzi nsanze urimo kuvuga, bwa butsinzi musanganye urimo kuvuga. Je ne suis pas vainqueur seulement, je suis même plus que vainqueur. Ngendenza abatsinzi, ndi mu gacu, ndi mu ryo hejuru. Efurayimu karya kantu Yakobo yamuvuzeho kamuhesheje ko umuntu urwana agatsinda akanesha, ngo iyo yabaga kuba umuntu ananirwa akagira nka recuperation ntajye ku mirwano ku gitero, uwo munsi baraneshwaga bakajya kumukura mu rwose, ngwino rwose, ngwino dore wanebwe none twashize, akaza yabahuhiramo kuko akabikana. Yosuwa akibonye nk'umuyobozi w'imirwano uyoboye urugamba, ariko akanebara n'ubwoko bw'Isiraheli, yiyemeza kutazamuha gakondo vuba. Hari abantu bacyumvise icyo kintu, yiyemeza iki? Kutazamuha gakondo vuba, kugira ngo atamuha nawe kujya gutera imyumbati, rw'inkwavu n'urutoki n'urubingo byose n'imyumbati n'ibijumba bya gahungeza agatabira. No aramubwira ati, we ntabwo nguha nonaha, nakubonye nguhaye wagenda nk'abantu gahuga korora inka ugatera urubingo, simbishaka rero. Abaretse kumuha, yihera ba Rubeni, ba Simeyoni, ba Dani, ba Nafutali, ba Shera, ba Isakara, aho agiye kumuhera asanga ahinze harashize, aho mwita intabire, amasinde, igikorera, igisigati, bimwe muzi mu mirimo. Amuha gato gasigaye, amubwira ati, ubu se kuduhaye gatoya, kandi kubw'ijambo twahawe ry'umugisha, inda ya Yosefu nitwe benshi. Bibiliya yabyemera. Abakomoka kuri Yosefu ngo nibo babaga benshi cyane, nibo bagwiraga cyane kubera wa mugisha. Ngo avuze ati, kuduhaye hatoya ari twe benshi. Yosuwa ahita amusubiza ati, ubwo bwinshi bwanyu nizo mbaraga zanyu. Haleluya, haleluya. Nutulamapa, wikwiganyira ubwo bwinshi bwanyu nizo mbaraga zanyu. Nimugende mukonde ishyamba mwiyagure, mugende mukonde ishyamba, muteme ishyamba mwiyagure. Kuva uwo munsi agira ate? Arakomereka. Akonda ishyamba akomeretse, aritwika akomeretse, atabira akomeretse, adabora arabanjura, atabira akomeretse, yinika ibivunde bya mbere akomeretse, ajya gushesha afite igikomere. Yesu Kristo arya ubugara akomeretse, mana mbega igikomere, ngo arakibana. Noneho naho akomeje kumerera neza, hameze neza, yego aririmba intsinzi ko igihugu cyafashwe, akibaza ukuntu azasubira mu iteraniro rye bamukomerekeje. Aribo nde? Yosuwa, bien sûr, nk'umushumba w'iryo torero. Bituma atajya guterana nabo, ahinira hafi aho ngaho mu banyamahanga, aterana n'abanyamahanga kuri iki cyumweru, ku gitaha aterana nabo, ku gitaha bakora anniversaire ikigwamana cyabo, bakiramije napfa gutera ivu bucece, ku kindi aterana nabo, Yesu Kristo, Milikomu, Dagoni, tu byose. Hoseya 7:11, ashuduka bamumazemo imbaraga, ameze nk'umutsima udahiye, udahinda uhiye uruhande rumwe. Murabyibutse? Ameze nk'inuma y'iki? Y'injiji, kubera ko atagiye kuyomoza. Mwamadufashe cyane. Hararenga aho ngaho, kanigirira gato mvuge ku muntu witwa Esawu, nubwo mudakunda kumuvugaho, ukivugira petit frère we Yakobo, ngo nuko ari we sekuru wa Isirayeli. Na Esawu mujye mumuvugaho maye nta wamenya, ibagarara yose. Nyuma yuko Esawu ariganijwe, nyuma yuko Esawu agize ate? Ariganijwe na Yakobo, agahita ahungira kwa nyirarume. Urumva nihuse cyane. Mu kugaruka kwe yagarukanye remords, culpability,
agera ubwo apanga abagore be n'abana be ku murongo, ndetse n'amashyo n'imikumbi bibaherekeza, ngo nibabonana n'uwo yahemukiye bamwikubita imbere bamusabira imbabazi. Siko byagenze? Ariko naratangaye, abo bose Esawu agahura nabo akababwira ati nimutambuke, murabandese abajakazi bawe, turaba umugabo utwaye Yakobo yaradutumye ngo izi ntama muzakire, ngo kibe kibaye ikiri umushira umujinya, muzabona utakirakaye, mutambuke intama zanyu nta kibazo. Agahura na Rasheli na Leya gutyo gutyo na Biruha na Zirupa, bose barangiye ahura na nyir'ubwite. Yego ibyiru byaratambutse, ariko nyir'ubwite muzabona. Umva, ibyiru byaratambutse byo n'abagore barabatambukije, ariko nyir'ubwite mugomba kubona nabyo kumva. Babonanye uwo mwanya, gishyira inda hasi, kitinya kubahwa. Ubundi ibintu noherere wabibonye? Nabibonye. Hari abagore nahuye nabo n'amatungo byose, intama, ihene byose, n'ibyanjye nohereje kubirya byabaye ibyawe burya. Wende ko washobora kanaguteye nguhemukira nkuriganya. None mbabara ntunyice, ndakwinginze wemera amatungo utuye. Bibiliya irambwira ngo Esawu aramubwira ngo haguruka duhoberane, kuko nakubabariye guhera umunsi wagendagaho. Mana nishimwe, nakubabariye umunsi ugenda kuva urya munsi. Kandi mwibuke ko uwo munsi amuriganyaho yamwirukanye n'iki? N'inkota. Siko birivuga? Inkota yabagisha, yakatishije inyama atekera se, yavuze tumva yayikubye cya kwibatirika nshyire mu bugi gakeya, ndamukosora. Yesu we. Nyine raca mu gikari ati Yakobo we, kizwa n'amaguru agicishije kuri cyazo ndeba. Yewe genda uko wambaye niyo mpari, ntacyo Imana ibishaka kuzaboneka butura ku muhanda, cyangwa uzayitura. None wa muntu wacishije inkota kuri cyazo, yego ako kanya yahise ababarira. Mu by'ukuri ugikubita amaso umuntu ukomeretse ntiwakwiringira kazababarira. Bagifite umujinya warandura inzuzi, niko bawita. Ariko iyo Yesu amugiriye neza arababarira. Umva ijambo yamubwiye nakunze kubaho uyu munsi. Wese amubwira ati burya wamaze kugenda. Nimundebe we, nimurebe mbabwire. Burya wamaze kugenda, Imana inyihera ibyanjye. Haleluya. Burya wamaze kugenda, Imana inyihera ibyanjye. Mfite inka z'inzungu, frizone, brana, injerisi, mfite ibibamba, mfite inkoko. Cyangwa wavuga iki? Njye mfite inka. Ureke kurata zone zawe. Mfite inka sha, mfite urwuri ruva. Njye nakoze padoka maze mfite n'amajigira n'amashashi. Mfite naho nkiri zimyeze ku kwezi kumwe. Genda meze neza ubu. Ibyo byose byatewe nuko yababariye. Twihute soma Itangiriro 45. Mpereye ku byiza byo kubabarira. Itangiriro 45 umurongo wa mbere ngere ku murongo wa 8. Dusome. Yosefu ananirwa kwiyumanganya imbere yabo bari bahagararanye bose, ahubwo avuga cyane ati nimusohora abantu bose bambise. Ntihagira umuntu uhagararana na Yosefu yirondorera bene se. Atera hejuru ararira, Abanyegiputa barabyumva, abo mu nzu ya Farawo barabyumva. Yosefu abwira bene se ati ndi Yosefu, data aracyariho? Bene se bashaka icyo bamusubiza kirabura, kuko bahagaritswe umutima no kuba imbere ye. Yosefu abwira bene se ati ndabinginze nimunyegere. Baramwegera. Aravuga ati ndi Yosefu mwene so mwaguze ngo njyanwe muri Egiputa. None ntimubabare, amen, ntimwirakarire yuko mwanguze ngo nzanwe ino, kuko Imana ariyo yatumye mbabanziriza ngo nkize ubugingo bw'abantu. Imana ishimwe. Haleluya. Mwami wacu ashimwe cyane. Mu 6, inzara imaze imyaka 2 mu gihugu, hasigaye indi myaka 5 batazahingamo ntibasaruremo. Kandi Imana yatumye babanziriza ngo ibabesheho mu gihe cyo muzasiga mu isi. Ibarokoze gukiza gukomeye.
nuko none si mwe mwanyohereje ino, ahubwo ni Imana, kandi yangize nka se wa Farawo n'umutegeka w'urugo rwose n'umutware w'igihugu cya Egiputa cyose. Imana ishimwe. Abantu bazi amateka ya Yosefu ntiriwe nyasubiramo yose. Yosefu yagize igikomere akomerekejwe na bene se, kandi icyo kiba kibi kuruta icyo akomerekejwe n'abandi. Bamugirira ishyari ngo nuko se abakunda bombi, we na Benjamin murumuna we. Kandi ku batazi ayo makuru bariya bana bombi nibo bari abavandimwe, Yosefu na Benjamin, kuko nibo bavukaga kuri Rasheli. Rasheli uwo nakwita umugore muto wa Yakobo, aricyo yatowe inkundwakazi. Wenda abana baraha ntabwo bazi inkundwakazi icyo ari cyo. Inkundwakazi hakaba n'icyo bita inyungwakazi. Rero inkundwakazi n'inyungwakazi, gukundwakara cyangwa gukundwakazwa ni ugukundwa cyane no gutegetswa n'umugabo, kuko ari we mugore aharaye. Yego, ubundi mu by'ukuri umugabo washatse abagore benshi ntashobora kubura uwo akundwakaza, kandi iyo yamaze gukundwakaza ntashaka undi. Nubwo yagira 3, 4, 5, yamaze kugera mu nyirankundwa biba byarangiye ubwo. Ariko nanone kuva harimo nyirankundwakazi rero ubwo harimo na nyiranyungwakazi kazahariye pfiriya, yagashyiriye inzu Kamusenyi, akantu k'akagonyi akamushingira ipira Kamusenyi, ureba Karuruma aho bita Kigarama, gacana ibikori by'intusi n'ibintu bya kinuka byose. Cyokora bangira nk'ubwo bafite gaze na kuzineri. Bese kaba karakubititsa ku kadamu, karababara cyane. Kirukankana mbaraje gahaha hano mu kabuga hose, tuvuta ku ikoroboyi, tunyobwa ku kiyiko. Ariko kwa nyirankundwa depo ibihumeka neza. Rasheli rero niwe yirembagirije mbere, aramukunda, aramurambagiza, aramushima. Ariko babanza kumuriganya bamushingira Leya. Aho Rasheli hagereye nyuma y'imyaka 14, avuga tumva ndarugukunda n'urw'ubukererwa. Ndarugukunda nduguhunde niwe ndufitiye nka ndirimbo mu radio cyase banani simbizi. Ararumukunda nyina, ararumuha rwose. Nahabyariye Yosefu na Benjamin, ararumukunda. Ingorane ze sasa apfa arimo abyara Benjamin. Itangiriro 45 tumbaraho muzabisanga. Apfa arimo abyara Benjamin. Aravuga tutwana ngomba kudukunda, rero nkadukunda n'urwanyina. Ishyari rizamukiraho. Ariko ni gute ishyari rizamuka ngo nuko nkunzwe na data kandi nawe atari so wanyu? Wongeye kwibaza ngo kuki ninda kuzamura ishyari ngo nuko akunzwe na data? Nese unkunze n'iki cyawe? Urabuzwa n'iki se kumutona? Ahubwo reba impamvu, shakisha impamvu ituma utamutonaho nge ngatona. Ishakisha nutinda kwibona umubaze, kuko nawe si anko. Unkunze niwe ugukunda, niba atagukunda agira ikibazo umusobanze impamvu. Mwamudufasha cyane. Hitubihuza na Zaburi ya 55:7 havuga ngo wakunze gukiranuka wanga ubugome. Icyo nicyo cyateye Imana kugusuka amavuta yo kwishima kukurutisha bagenzi ba. Haleluya. Umwana baramugambanira, murabizi, bagira ubwo mujugunya mu rwobo ko mu ishyamba yabagemuriye. Yego, ariko Imana yacu ni nziza. Amajugunya bamushyirishijemo imigozi nk'iyi ngiyi
ni nawe bamuzamuje bumvise ifirimbi y'Abishimayeli. Iyo firimbi y'Abishimayeli yavugiraga nk'induba hejuru ku bishingwe, ikabivuze ngo bafite abantu nkaye ndi umupira cyangwa umupolisi bahuhamo gusa uwo mwanya yavuga, umuntu ufite uwagurisha wese akamwegereza umuhanda, kuko ntibacaga mu rugo, ntago bacaga mu rugo. Niba ushaka ufite umuntu ugurisha egera ibarabara. Ndajya mubwire ko amaboko yamumanuriyemo ni nayo yamuzamuye. Uzi icyo kintu icyo kivuga kuri wowe, kiravuga ko ntawe ukwiriye kuvuga ngo nuko asanze upfa none saa 7, kuko usanze upfa saa 7 ashobora gusanga saa 7:20 utagipfuye. Uhorota mu gitondo nimugoroba ukabyibuha. Ibyawe birihariye urabona kwitondera. Gira utya nkubwire, gira utya nkubwire, ibyawe birihariye, Satana kwitondeho. Atambule mpola yetware agende gahoro, kuko ibyawe birihariye. Mana nishimwe. Yitonde cyane. Ntabwo kumanura Yosefu mu mwobo no kumuzamuramo ntibyirije umunsi. Habe na ya saha ya pose mu marahanze. Deka 30 nayo ntegezeho. Bamune bacya bambwa ati pfupfuye wapfuye ntazukura kaburi hajya nguzayobora. Nguru mutwarera genda uzatuyobore n'intangaho. Harimo umurenge aho, harimo akagari uri nyumba kumuriki. Uzatwara isibo, uzatwara ikikabutindi. Barimo munsi yazatwara inzogera tipfura alala. Bahita muzamura uwo mwanya banegosi ibiciro aho. Mana nishimwe. None yanditse amateka n'ukuri. Niyo muntu unganye ikiguzi na Yesu. Ikiguzi cye kirangana n'icya Yesu. Barahuza neza. Muri toro twize ko Yosefu buriye ni ishusho ya Yesu Kristo n'itorero. Mana nishimwe. Haleluya. Ageze muri Egiputa amaze gukomera, yarabaye umutware mukuru muri Egiputa. Bene se bajyayo, bamubonye baramumenya, bahaye gatatu kose abahera ubuntu atabishyuza. Akabwira abapakira ibishyimbo ati umva mwapakirire ariko ni feza zabo musubizemo. Bagera bazasanga ati Yesu we twibagiwe kwishyura Ruben ariko kuri grand frère utumariye iki, twibagiwe kwishyura. Basi ubutaha twituremo kashiya. Kujya twibagirwa buri munsi n'ubwa kabiri akagenda bakishyura koko kashiya akabitunganya. Yosefu umupaketi umva muyasubizemo, bakayishyira mu mufuka. Bagiye bakayibona aya mazinda arategwa na kabutimbi nyabaki, aya ni amazinda n'abadayimoni. Naho kumbe Yosefu yiyemeje kubereka ubuntu nubwo bataramumenya. Haleluya. Zabahata ubuntu sha kugeza umunsi muzamenyeraho ko ari keme bahata ubuntu gusa. Nagize ikibazo mu pastor inshuti yanjye, nagize ikibazo kuri uyu mwana w'umuhungu Yosefu n'abarumunabe cyangwa n'abakuru bari harimo n'abakuru berega nibo bakuru be. Nagize ikibazo ndibaza ngo mu myaka 17, kuko Yosefu arota inzozi yari afite 13, bisura afite 13, ubwo ni ngahe 17. Nyuma y'uko risohoye nibwo bagiyeyo imyaka 17. Okay, reka tugire 20 basi yo kubanza akayobora akamenyera agahingisha bikera, murabyibuka, akanahunika. Yaba 20 ho wakwibagirwa petit frère. Ari wamugurishije akagenda ubireba. Okay, yagiye atamira ubwanwa yari afite utwo hasi tumeze nk'utwihuku n'uturi turanga tumeze nk'utw'inyenzi.
nubwo yaba yaragize uruziga favori ukwiye kumuyoberwa kweri nimumbwire igitangaje ngo Yosefu kandi ari we le plus petit akabamenya icyo muragisobanura yuko Ferdinand urakigisha uti ikintu ningo ahantu ngo ukigisha gisobanura iki reka nze mbahe igisobanuro kumwishyiramo ko yapfuye bakakira ko yapfuye bakaviva ko yapfuye imitsi n'ingingo n'amaraso bikakira ko yapfuye umutima n'ubwonko bikwakira ko yapfuye nuko ari cyo bamushakiraga nicyo bamwifurije icyo utekereza ku muntu cyo kigumamo haramwishe ntiyapfa baramugutaragenda nk'ugira ngo apfe nyine nabwo ntiyapfa gereza yose ntiyapfa yego rero kubera ko basetinze mu mitwe ko yapfuye ubwo nyine ntibongeye kumva ko ariho ariko we uko afite isezerano ryo kubayobora afite isezerano ryo kubatwara yabyiroteye aka kose bagiye gusenya yego izo nzu rero azibitsemo kandi akumbuye kuzabona ibyo yarose abantu mwabo rero ukumbuye kandi warose kuzabatwara uvuga uti mwami Yesu ubarinde ibicano ubarinde umushwiza ubarinde korona ubarinde ubandindire rizasohore ari bose hataravamo numwe abose wabibagirwa reko nubwo baza barameze impara rumugera aha uramumenya tu ati ni Ruben rwose oya ni grand frère yego ariko niwe nubwo yaza yarakutse amenya asigaranye aya amabwene bavuga uti mva ni ibihanga ariko ni Ruben kuko urabakumbuye wabakumbuye igihe kirekire kandi byose warakumbuye cyane ahubwo warakumbuye ibyasezeranijwe maze ngo babwire ijambo ryiza cyane haleluya hagati ntimwirakarire ntimubabare ndabona mwese mwahutwe hatagiye n'ugorera hypertension hano shira umutima hamwe narababariye rwose kandi impamvu yanteye kubabarira nuko nkurikije neza y'Imana ndimo kubonera inaha ntabwo ari mwebwe mwabikoze ntabwo ari mwebwe haleluya ni Imana yabikoze ngo mbabanzirize inasha subiye ntababanzirize niko basha iyo ntababanzirize ubu ngubu maze kubahahira gatatu nyabasubiza mugenda twasha mukagaruka iyo ntababanzirize inda dore ubu hashize 2 y'inzara hasigaye iye 5 kandi nta murimo mujyamo nukurwa mudiha muzo hano none siyo ntababanziriza ngo gute ariko no muri 5 nzabatunga batungane n'abana banyu haleluya imbabazi kiziranga zigira n'imbuto reka mbabwira kandi nibutse kuri leta y'u Rwanda sinshaka kwigira ngo muri kandi nibiko mu gihugu cyacu umunsi umwe twigishije mu magereza nyine atandukanye ahangaha i Kigali impuza i Rubavu turabona twajya i Rusizi Kamembe ngiyo muri Nsinda ningiruga mbabatiza mbatiza abihani no bagenda batsindwa cyane inyigisho zabakozeho inyigisho muzi nigishije niba nabyita mbere y'izindi zose hari ariko siyo yaje mbere y'izindi zose ivuga ngo icyo dupfa n'icyo dupfa iriya yakoze akantu muri kino gihugu nabwije ukuri umwuka w'Imana mukunde cyane ukuntu yari mumekeyemo noneho twihuse na leta ishyiraho akantu iti rero abumva batsinzwe n'urubanza bagasaba iki imbabazi barababarirwa si n'ibyo gusa kandi turadohora batahe maze abana babo ngo usukuzisaba ye n'abatahinduwe na Yesu bishakira gutaha bose basaba iki none iki gihugu ndagikunda cyane kirimo umwuka wera uvumbitse ahantu ntabwo mwamenya abantu bawufite kugeza ubu kiravuga kiti rero hari imbabazi n'ibyo ariko wenda zira mbabazi
zimwe zawe uko Pastor Michel yigishije, harimo n'izindi ko z'abashaka gutaha no kugenzura. Kubw'ibyo rero nanone tubashakire gahunda yo kwerera imbuto abo basabye imbabazi. Wana umwuka no kuri kumana. Izo mbuto iya mbere, mushake ahantu hose Maraba akajya gasozi kose mukutema ishyamba bubakira imidugudu yo kubamo. Cya gatatu, tije. Mu by'ukuri gusaba umuntu imbabazi akakubabarira, ntugire neza umwereka yo guhinduka. Ibyo bintu biba byakuze nka pinusi. Biba byakuze nka pinusi. Pinusi ikora nk'umweyo. Ikurira cyane ntigira amashami kabutindi. Ntiwasoroma akabuto karibwa. Ntiwakugamamo izuba. Ikintu kibura imbuto kikabura n'igicucu. Nugukora nka pinusi. Noneho izo mbuto z'imbabazi, amen, zituma bababariye n'abababariwe bongera kubana bayumva nabo. Amen. Yose fatiro nanjye muhumure ndabatunga rwose. Ugiye mu gice cya 50 usanga ahantu ku 16 na 7 no kumanuka, ubwo ngiye kugabanya gusoma kugira ngo tureke ko twavuga ibintu byinshi. Ugasanga havuga ngo nuko bamaze gushyingura se Yakobo, yego, bavuye kwirimbi kumushyingura, bavuye rwose n'ikiriyo kirangiye, bene se bariga bati ubwo data apfuye azadufunyanga. Tamuzi sha twaramuhemukiye. Na ziriya za rukwere bagasaho ngaho, ubwo muzi yagize ate azatwihererana anyuruza umwe. Nuko baravuga ati kamwereke, nimureke tugende twegere Yosefu tumwikubite imbere. Umva amagambo bamubwiye. Baramubwiye ngo data umugaragu wawe, umva nawe iryo jambo, umva ari kumva iryo jambo, data umugaragu wawe, cyangwa se umugaragu wawe data atara, yaratubwiye ngo tuzakubwire ngo mwana we, yaba akiriho cyangwa atagihari, mubabaririra abana. Ariko mana we, mbabwije ukuri ko ibyo bintu ntabyo Yakobo yavuze. Donc ni ubutumwa bahimbye, ni ubutumwa buhimbano butewe na ya culpabilité. Kandi muzi ko ubushize yabatangarije imbabazi, ntibyibuka se akabatekereza n'ibyo kurya akanabagaburira, ariko ibaze ko batazizeye. Baravuga ati ubwo data apfuye, wapisha ziranda zizi buriya atinya gasi. Barahimba bati data yaratubwiye ngo uzababarira abana be. Arongera isubiramo aravuga ati oya, mwigira ikibazo cyo kuva data atakiriho, nkomeje kubabarira, zabagirira neza kandi muhumure, narabibonye ko atari mwe mwanzanye no. Imana ishimwe cyane. Kira aha hantu kuri iri jambo ryo kubeshyera se ko ariko yavuze, biri mu Itangiriro 50 umurongo 17. Ndabona hari abantu bahashatse, kandi mujya kuhasoma ntabwo turi gukurikira ibyo ngiye kubabwira. Nyira aha hantu nashatse kubabwira ko iri jambo ry'imbabazi kuzisaba no kuzitanga, yego, byagombye gusaba umuntu uzihagarariye aho ngaho, tumwite nka noteri. Kwa kunotera hagarara hagati y'ugura n'ugurisha, hagati y'abakora imitation, ibintu nk'ibyo ngibyo. Izi mbabazi kuzisaba kuzihabwa, autrement kuzitanga n'uzihabwa, zigombye kugira uzihagarariyeho waba nk'umuhamya wazo. Kugeza uwo dufite ninde rero? Ni Yesu. Haleluya! Ni Yesu buri aho ngaho avuga ati henda kubabarire, yego,
kandi uwo mwanya akakuvugana no muri uriya ubabara ati mubabarire dore ntako atagize. Umva nawe ava kuri uyu ajya no kuri uyu, saba imbabazi ariko ntukihagaraho koza amanyanga, ariko ugabanya ivogonyo, saba imbabazi. Nawe rero nawe ntugashake amagambo menshi, dore nta nayo nagira. Mubabarire ataravuga byinshi. Umva Yesu aho hantu homba ariko ava hajya aha. Haleluya! Ndamukunda cyane Yesu, ndamukunda. Niyo mpamvu muri njye ari njye ngo mwijuru imbere Imana mfite umuntu mvugira. Buryo nta tuvugira ku Mana gusa, atuvugira no ku bantu. Umunsi umwe nigeze nigisha igihe kimwe, nari hehe, nari mu Buhinde ariko ndabyibutse. Nigisha ijambo ryitwa the power of the cross. Imbaraga z'iki? Z'umusaraba. Sobanura ikintu namwe ngiye kukibabwira. Mwihangane nkivuge uko kiri. Yesu yaradukijije. Niba warakoraga mu rugo rw'umuntu runaka ukahiba ibintu kera, niba aribye inkoko n'ibitoki byose n'inka, niba aribye n'amafaranga byose ukoresheje intwaro cyangwa se imfunguzo zisuze, niba sirendere barayireba gusa ikikingura, ibintu byose watwaye, wibwira ko uyu munsi abantu wibye batakumenya? Uribwa ko utazwi? Inda wateye se, viole, inda izo wabwiwe wowe itengo nazivanemo, uzi impera ku bakozi wawe. Ariko Yesu aba yaragiye akatuvuganira kuba twahemukiye. Ndagira mbabwire ko kuva nakizwa imyaka maze mwayumvise, sindabona polisi nari bitaraza polisi iza mu rusengero iza gushaka umuntu wakijijwe ngo bagutahuyeho ko wanuye imyenda ku mugozi n'amashuka byose urabitana. Kandi byarakozwe. Aho muhite muhakura kakana kuvuga ngo yanyishyuriye imyenda yose, yambabariye ibyaha byanjye. Haleluya! Hari akantu ka traité twavugisha ku butumwa kera abasedo bakiza muri 1980 kitwaga ma dette payée, umwenda wanjye warishyuwe. Umucunguzi mu bintu yakoraga ntafite umwanya wo kuvugaho, harimo no gusiga yemeye kwishyurira uwacunguye. Imana ishimwe. Donc yiyemezaga kujya mu mwanya we kandi akavuga ko ibyo uyu muntu yangije byose bazabimubaza. Niyo yamagambo musanga Yesu avuga hari mu butumwa, aca umugani w'umuntu umwe waragwe mu gice cy'abambuzi. Murabyibutse? Umutambyi arahanyura, tibakidishe da nta kinobye mujagira iminsi 39 wa 40 ukamukoraho gumaho waratambutse. Haza umulewi kandi mu gikora bari n'abatambyi ni nzimwe ngo aramuri ati jisho barimenye yuko kanyagwe ariko nta kundi nibwo mufasha nibwo mupfa to arahita umusamariya w'umunyambabazi. Haleluya! ngo arahanyura ari ku ndogobeye ayihagarika hariya ibyo twita guparika. Araparika ajya ahantu muri butu hariya cyangwa muri kakantu gafungura hano, havana marukoro na kapamba yitwazaga, yabyitwazaga se harugwa sitara ndogo na sitara akwiye kwitwaza gafata nasanga umuntu umerewe nabi ku nzira, ngo aragenda arakanda aromora amina ngo aramwiteruza wenyine, amushyira amujyana he mu bitaro. Agezeyo avugana n'abaganga ibyo mukora byose, ahasiga avance avuga ngo ibindi byose azakonsoma. Haleluya! Muzabimbaze ngarutse kumureba kandi aza mutahana. Rero Mana nishimwe ibyiza byo kubabarira. Yosefu yarababariye kandi mbabwira ikintu kiza nabonye mubwo nateguraga izi nyigisho nsenga Imana. Yosefu mu mbyaro za Yakobo ntabwo umutwaro wa 11 nta kwigwa no gucura, ariko ibaze ko
yapfuye mbere ku myaka 110. Yego ijambo rya nyuma yavuze ari mapfa, yabwiye ba bantu yababariye. Haleluya. Ngo ndabizi ko Imana itazabura gusohoza amasezerano yasezeranye ikabavana ino mugatahe Kanani. Please, ndashaje, ngiye gusinzira kandi sinzire nk'abakristo. Amagufwa yanjye muzayajyane Kanani nayo aruhukire mu gihugu cy'isezerano. Ntushobora gutanga umurage nk'uwo uvuga ngo muzantwarira amagufwa muyajyane mu gihugu cy'isezerano warahemukiye abantu banze kubabarira, wari bafitiye inzigo n'inzika. Bahita bakubwira n'ubwo wowe utumva bati tuyajyana tuyikorera se namuye agaciro uzaborera hano ubundi warahaboreye. Ariko iyo bivuga warabanye n'abantu neza, ibyo uvuga babyumva vuba. Ngiki cyiza cyo kubabarira. Samweli wa 2 igice cya 9 umurongo wa 1 tugeze ku murongo wa 3. Ndasoma umurongo wa 1 n'uwa 2 n'uwa 3. Bukeye Dawidi arabaza ati, mbese hari uwasigaye mu muryango wa Sawuli ngo mugirire neza ku bwa Yonatani? Kandi mu nzu ya Sawuli hariho umugaragu we witwaga Siba. Baramuhamagara ngo yitabe Dawidi. Umwami aramubaza ati, mbese ni we Siba? Nawe ati, ndi umugaragu wawe. Umwami aramubaza ati, harya ntawe ukiriho wo mu nzu ya Sawuli ngo mugirire imbabazi z'Imana? Siba asubiza umwami ati, haracyariho umwana we Yonatani umugaye ibirenge. Umwami aramubwira ati, nimumuzane. Imana nishimye. Nk'abantu muzi amateka ya Dawidi n'ibintu Sawuli yamukoreye, wenda haraba ingorane z'uko mutabizi n'umwanya wo kuvuga byose bitatworoheye, ariko Sawuli yakoreye ibintu bibi Dawidi, kandi Dawidi yamukoreye ibyiza. Uzi gucurangira umuntu, kuko Dawidi afite ukuntu akora mu nanga gutya ngo yasaza inkonda zatakaye, yahemetse, yakebanutse umusaya, amaso yabaye imirari yatunutseyo, yakora mu nanga agakira di vraiment, yakira uwo mwanya akiyegereza icumu akarimutera, kandi yarimuteraga yagize, yarimuteraga gisaze. Ibyo bibaho 3. Irya mbere rica munsi y'ugutwi hano, irya kabiri rihitana ishati yarabanje umutima, irya gatatu rimuca hagati ye na Yonatani rifata mu rusika. Byumva ibyo nterwa naho honyine se hari umusozi, hari umunsi yamuhize, aramuhiga ahantu bita Sikulagi, agera ubwo yica abantu bose. Ashaka nde? Dawidi. Ibyo Dawidi arabyibuka, arabizi neza. N'ibindi n'ahandi narondoye. Ushaka ineza y'abamugira ukayibura. Ngo ariko munsi umwe yarageze ku ngoma, aravuga ati, ndashaka kugira umuntu nereka imbabazi z'Imana kubw'ineza nto gusa Yonatani. Mana nishimwe. Baramuzana mugirira imbabazi. Kababwira ikintu byubatse mu bantu bose aho Dawidi yatwaraga hose, Yerusalemu, Heburoni n'ahandi, ngo babonyemo Dawidi ko ari umwami utangaje urenze abandi. Bati uyu mutima, uyu ntusanzwe, uyu ntusanzwe. Si ibyo gusa yakoze, ngo yamusubirire n'imirimo yose y'inyarurembo zo kwa sekuru. Icyo rero Imana iragikunda cyane. Kubw'ibyo byamwubakiye amateka akomeye, kugeza ubwo umuhungu we Salomo yanditse ijambo rikomeye mu Migani. Turisome twihute. Mu Migani igice cya 19 umurongo wa 11, ari Salomo uryanditse kubera ibintu abonye kuri se. Yaravuze ngo, amakenga umuntu afite amubuza kwihutira kurakara, kandi bimuha icyubahiro kwirengagiza inabi yagiriwe. Bana nishimwe. Uyu ni Salomo wanditse ibi bintu abitewe n'imbabazi Dawidi yagize
n'umusaruro zatanze bene data. Mwadufashe cyane. Mu bami ba mbere igice cya gatatu twihute, abami ba mbere igice cya gatatu umurongo wa 10 kugera ku wa 14, naho tuhasanga amasengesho ya Salomo kanunga kitwa Gibeyoni. Yagiye gusenga asaba ubwenge, ibyo murabizi. Imana igiye kumusubiza amubwira ngo kuba usabye ubwenge, ntusabe ubutunzi, ntusabe icyubahiro, umva akantu karimo, ntusabe no kwicirwa abanzi, icyo kinteye kuguha icyo wasabye. Icyo ni kimwe nshaka kubabwira. Kuba yarasabye ariko afite imbabazi, yego urumva yasaba adafite imbabazi, yari gusabira ko abanzi be kubapfa. Noneho kuko yagiye gusenga yamaze kubabarira, isengesho rye rirashimwa. Ndagushimiye ko usabye neza vraiment. Sara unkoze ku mutima sha. Nk'umuntu uzi ibintu byabaye kuri so, wari gusaba ko abanzi be babanza bakava mu nzira, ukayobora nta mwanzi ugukikije. None we ntabyo usabye, ubwenge ndabuguhaye. Muguhanye n'ibindi byose utasabye. Umva ikindi yongeyeho rero. Haleluya. Kubera kubabarira. Abami banganaga, kungana simvuze kungana mu myaka, abami bangaga se. Muracyumvise? Bamwe yababariye ntabasabire kwicwa. Ndaje mbabwire ko mwitangira ry'inyubako y'urusengero harimo abatanze inkunga. Harimo umwami w'Itiro, yego, amen, wamutumyeho aramufelicita, mugati vraiment félicitations Salomo. Oh la la, twese ubu turi hejuru, kwima ingoma yawe kwa tunejeje. Tuzagushyikira mama, tuzagushyikira, twabanye na so neza, twabanye na so neza. Umva ariko kongeraho neza, umva iyo neza ariko mu kumushyikira baramwa ngo twohereze mesure, ibipimo. Tuzagutemera ibiti tubiconge par mesure, yego, tuzayimana tubigeze no ku cyambara ibyo. Uzohereza abahungu bazabyakira bize kuri chance y'urusengero. Wenda wicyo uzakora gusa no gushaka kawunga n'ibijumba n'imiceri byose byo kugaburira abahungu bazabitunda uko bararya. Ariko mu by'ukuri inkunga y'urusengero yo turayitanze. Urumva imbabazi iyo basabira gupfa, yari gushiduka yicishije n'abari kuzatira inkunga inyubako. Reka mvuge gato ku ngaruka noneho zo kutababarira, ngo ndebe umwanya wagiye, ariko mwihangane nzinyuremo nihuta tudasoma. Barabinyemereye? Ingaruka zo kutababarira. Icya mbere, Yesu ubwe yarivugiye ngo nimutababarira abandi namwe so wo mu ijuru ntazababarira. Byanditse mu Befeso igice cya 4, d'abord Mateyo 6:14-15, Mateyo 6:14-15, Abefeso 4:32, no mu Bakolosayi 3:13 kugera ku 15. Icya kabiri, umugaragu wababariwe ni mu mwibuke, akababarirwa agaharirwa umwenda yararimo, yamara gusohoka, niba ndi bwite muri sare aho hantu bamubabaririye bamuhari denariyo zingahe murazibuka? 100. Twageze hanze ni mataha, ahura n'umufitiye 10, niba ari 10 niba ari 15, ahura n'umufitiye n'amafaranga ye. Namwe tumva uyu habaho umunsi umuntu uzakora ku muntu, ntabwo uyu munsi uncika, kandi avuye kujya gute kubabarirwa. Namwe tumva umuntu wese avuga afite umunsi azapfiraho, amafaranga yari afite ndatsaba mbabari ko ntayo. Oya ntayo, abamuteye kwa kajwiga, amurwigiriza urufuzi rumaze kuza mushyira hasi amukandagira hejuru. Reba umuntu utuma mu rugo kuko ntago mvaha. Ba bantu bari mu birori byo kubabarirwa baba baraje bamusangaho, nkuko mwava muvuye matero no mukamusanga yari
yariremesheje bati ye siwe bazahaye none ngaha mu kanya akurima ngahese ati 10 ye bakubabariye 100 ujye kumuhorayo umwana ati we musigara ngata muhorahoza ngiye kubibwira umaze kumubabarira ibintu byo gucecekwa kabisa abaraje ati boss muri buku umuntu uvuye hano ati ndamwibuka umwe mbabariye mu kanya ati waje ukareba se ahuye n'umuntu umufitiye yanaye yamunize tagenda kumuhereza ati sinibwo ngenda ahubwo mugende mu muhambire mu munzanire baramuze yamugije aho ngaho nubwo ati niko sha uvuye nkobure amadenari yangahe uwo ngo wose wendaga guhuhura yaragufitiye yangahe aramubwira ati okay ubu rero imbabazi nzikuyeho kuko ntabwo uri uwo kubabarirwa uragenda wishyura yawe urimo ushyiraho n'inyungu z'ubukererwe byose arabibarira kuko najya ngo mbigishe mbikwigishe n'abandi bakwigireho ko nimutababarira abantu namwe mutazababarirwa zo ni ingaruka zo kutababarira uye mugeraho agifite ibyo bineza neza kabwa ati ndashima Yesu wanduhuye mwenda wure mugabo warundembeje nawe ndaguhariye mwene tutagenda wibera amahoro ntiyarakize ariko izi ni ingaruka zo kutababarira cya gatatu ibyo biri muri Matayo 18 umurongo wa 27 kugeza 33 Pawulo avuga ijambo mu Bakorinto ba kabiri igice cya kabiri ku murongo wa 10 aramubwira ngo ariko uwo mugira icyo mubabarira nanjye mba nkimubabariye kuko nanjye ubwanjye iyo hari uwo ngize icyo mbabarira nkimubabarira ku bwanjye imbere ya Kristo iyo ngize umuntu mbabarira haleluya mubabarira ku bwanyu amen kandi mbikora ku bwa Kristo Yesu haleluya nimubikora mubabariye cyangwa mubabariwe mujye menya ko iki gikorwa cyose ari Kristo kinejeje haleluya nubwo nuriya muntu wabariye yaruhutse ariko buryo umutima wa Kristo uranezerwa ngiye kuvuga ku muntu ukomeye witwa Pawulo twarimo tuvuga nibwo nari nkimuvaho kumuvuga iyi munsi umwe yanze kubabarira Jean-Marc Yohana Mariko niho ngiye gusoreza uyu Yohana Mariko yabafashije mu rugendo rwabo rwa mbere bahaguruka bagiye mu rugendo rwabo rwa mbere bahagurutse mu cyumba cyaho bita Antiyokiya ibi byakozwe mu 13 niho tubisanga ayo makuru y'icyumba cya Antiyokiya bagiye we na Barinaba basaba Yohana Mariko kugira ngo abafashe kugenda gusohoka mu murwa ntago bari bazi umujyi kuko Pawulo yari wahehe Taruso bize kujya mubizi nta mujyi rero yaraza icyo kandi murabizi ko n'uyu munsi none hari abagabo bazana imodoka bakazihera abashoferi ku giti cy'inyoni ibyo murabizi bazitwara ikaduha Nyamagabe yose za Nyarusizi na za Nkurwe n'Ikabirizi bazitwara Kinyamakara n'epfo hose n'Ikaraba bakazitwara Nyamasheke yose Rwesero Intura n'Imukoma n'Ishangi hose ariko mu mujyi baratumva ndayaguhaye ikiraka rwose untwarire mu mujyi ibyo sinabwo mubizi ntimubizi ubu hari abantu bazana imodoka bakazihera abashoferi hano Nyabugogo abo bashoferi bahoraho birazwi bakora icyaka cyo gutwara mu mujyi kutamenya gutwara mu mujyi barabuzi mubwiye Mateus aho barangura karetse commercial rekata kwi ni muri nini aho badepo y'imiceri haba amabaro y'imyenda nta bintu bazi ntibahazi kandi rero babagunga icyazo ni gufatira gusoka 5 4 hazambika Yohana Mariko yafashije Pawulo na Barinaba ku rugendo rwabo rwa mbere umwuka abatunguye abarobanura mu cyumba cya Antiyokiya ntibaza aho bagiye kwerekeza
basaba aka kana kitwa Mariko kavuka mu mujyi, aka gahungu ni akawa mupfakazi hamwe bita kwa Ntuza. Kana kamariye akanyamugiriro karakirutse kandi karuzi neza. Kavuga ati icyo mbemereye ni ukubamanukana gutya la fresheri hose murahazi icyo mbakundira namwe, la fresheri murahazi. arabamanukana Kabuga hauze yitwa Ombre du Midi. arabamanukana basi abagera nko ku Ruyenzi, vraiment mbore mugende ngira urugo hari amfite imishingano nyinshi, mama yansigaranye ndi jyenyine, singire uw'imbere singire uw'inyuma, mbese nduko nkihangane rero. Okay, Paulo amwemerera bitavuye ku mutima. Mundise ku Ruyenzi kumugonero se igihenga turamye gute, ubuse ukamonye turamye tugiye kwitaba ndukoma, turamye si herekeza umusambira, turamye dushaye ntakundi Imana nabizi, genda ntacyo genda. Ubwo burya jyewe nibwo nababwiye ntajya ngira, uzi umuntu ubwo ngo genda ntacyo kandi girimo, kimwe n'ibindi bintu ntashaka nk'umunyemere nabibabuza. Bivuga ngo komera turi kumwe, muri kumwe he? Uzi kubwira umuntu ngo muri kumwe ubizi neza ko na nimero ye ntayo ufashe, muri kumwe se gute? Umwaka ukarangira ngo muri kumwe 2-3 warabwiye umuntu ngo muri n'ibinyamugi mu bicire mu by'inyuguze. Hari imvugo z'inyamugi urangira aho ryari 0 minute ibaho, n'ibinyamugi mu bireke. Tuba abakristo dukebwe n'indimi zacu zikebwe n'amenyo yacu akebwe, byacu byose bikebwe bene da. 0 minute ibaho se, 0 minute ibaho se wowe. Ntabwo muzi ko umuntu tugira amasegonda, n'isegonda akagira iki siyakse please. Nuko noneho Pawulo urwo rugendo rugenze, yego ku rugendo rwa kabiri dusanga mu gihe cya 15 umurongo 36 ngo abwira Barina bati, Barina igihe gisa n'ikinini twongeye dusubire tugenderera amatorero aho twanyuze tuvuga ubutumwa bwiza. Noneho Mariko yari aho hafi, Barina baramubwira ati Mari noneho twajyana ko ngira ngo Mariko ati ndabuhutse mu by'ukuri, ndabuhutse uturimo two mu rugo, mbese umukecuru umaze kumwaranja. Pawulo akimara kumva ko Mariko ashaka ko bajyana, ngo abwira Barina bati umva Barnaba, niba hari umuntu watuma amavuta yanjye ameneka. Ibyo rero mwarabyatwaye byo kumena amavuta, muyamena agenda mu ikoroboyi, agenda mu icupa nibuka bido, ari mu isafuriya ntapfundikiye, aho hari hararangaye ameneka ati amavuta yanyu mu by'ukuri muyatwara muki mu by'ukuri mumbwira, ku buryo usitaye wese agira ate hayakoma. Ukubwiye nabi umeneye iki amavuta, iyo jipo yawe ngufi imeneye iki amavuta, iyo congo yawe nayo tumye rwose amavuta yanjye meneka. Aya mavuta ameneka buri mwanya, uzi ko uzagira ukagwa ingese yaragushiranye. Pawulo atumva, Barina niba wumva ugifitanye gahunda nande na Mariko, mbwira duce kubiri. Mariko nanjye nkubwire ko na n'ubu ntibyibuka kubushize waduhanye, ariko uzi iryo jambo ubushize ni mu cyumweru gisese kugira ngo wajye gusubira muri 2020 za 2005 gutyo. Yesu Kristo ndatiwe ntangi inyuma please, ntangi inyuma. Umuhanda twarabumenyesha urumva, twamenye ibyapa no kwitegera haje na tapendigo. Bibira ngo Barina babonye umujinya Pawulo afite,
n'inzigo n'inzika afitiye Mariko. Ati my dear, ntabwo nzi uko umeze. Ngaho ijyanye nanjye ndasigara ndwaje uyu mwana ukomerekeje, ndasigara mufasha nanjye. Ijyane niba wijyana. Burakari nkuko sinabukoramo umurimo. Tuzakora concert ni igitera niki. Uzaririmba ndi umuhanzi ndiki. Baca hawe nande na Barinaba na Mariko barigendera. Biratubwira ngo Pawulo navuye aho ngaho bashaka Silasi. Atoraguyeho hafi aho ngwino tujyane. Barajyana. Nkabyumvise. Hari ibintu biri Imana yizikora. Guhita bafungwa, kubashyira mu busu. Yego? Yabaho nibwo barabafunzwe bwa mbere. Barabadanangiye, ariko mu mutima aragira ati ariko nk'ubu habayeho kuraswa cyangwa kumanurwa. Nazabona Mariko kandi umva culpability. Bararirimbye, barabohowe, mutwe bafunguwe n'indirimbo. Baciyeho baragiye, nta mutumyeho. Ndagira babwire ko Imana yakoze ikintu. Pawulo kugufungwa kwe kundi noneho kwa nyako afungiye Yerusalemu. Yego? Imana ikora igitangaza na Mariko azamo. Ku mpamvu y'Imana gusa. Mariko afunganwa na Pawulo. Pawulo ntiyamusaba iki? Imbabazi. Nyamara Pawulo waramufasha. Bambe Mariko. Please, munyumve hano. Hosore neza. Pawulo ntiyamusaba imbabazi kandi Mariko wakomeza kumwereka umutima w'ineza. Kuko aho Pawulo afungiwe si iwabo. Ariko Mariko we afite abantu bagemura midi soir. N'icyayi n'umugati usize byose barazana. Kubita akagati amwe ko nyine afungiye iwabo. Kande kiseri tuntu twa biscuit tuzi two kunywa nibase byose. Iyo mwishatse mwabisanga muri Petero wa mbere cya 5:13. Aho ngaho haratubwira ukuntu Mariko yakoranye na Petero byo gufunganwa biri mu Bakolosayi 4:10, Abakolosayi 4:10. No muri Filimoni ho ntabwo agira igice ku 24. Muzasanga mu mateka yuko Pawulo yaje gufunganwa nande na Mariko. Hanyuma mu minsi ye ya nyuma ho ndasoma cyangwa bikunda. Mu minsi ye ya nyuma Timoteyo wa kabiri igice cya 4. Iyi minsi ye ya nyuma niho dusoreje Timoteyo wa kabiri igice cya 4 umurongo waho wa 11. Imirongo ibanza turayirengagije ngo turase ku ntego. Luka niwe wenyine ukiri kumwe nanjye, ariko muhe kuwa 9 ntacyo bitwaye. 4:9. Gira umwete wo kuza aho ndi vuba, Dema yaransigiriye kuko akunze iby'iki gihe cya none. Ajya Tesalonike, Crescenti nawe yagiye i Galatiya, naho Tito yagiye i Dalmatiya. Luka niwe wenyine ukiri kumwe nanjye, shaka Mariko umuzane kuko angirira umumaro wo kunkorera. Imagine ça. Simbabaza umuntu arimo ahwera ahumekera hejuru nk'umuserebanya, murazivugaho iki? Nahumeka ijwi nirisohoka atubundi jyenyine ari Dema. Yego? Crescenti bose baragiye bajya gucuruza, barangura amavuta Kongo, abandi bajya mu mandazi, mbese umeze nabi. Ariko ntacyo ndumva ameze nk'ibisuko ku gicaniro. Isani bushona shakira Mariko twigeze. Yabyise ko ari ukumugirira umumaro, ariko mu by'ukuri umumaro arimo kuvuga niwo kurigereza, niwo yibutse. Ariko ahangaha muri uyu mwanya si ibyo kwiyuhagira, si ibase, si keke, oya. Arajya muri baramubwira ijambo rya nyuma.
wabona rero buriya yaragiye azamuka kenshi, yagera ku muryango w'ijuru batisubirayo wirata ibiterane. Katishwa se, katishwa. Genda utumwe ikibazo ufitanye nande na Mariko. Akagaruka gasenga agatanga ibyifuzo, abantu bakamusura ati Imana imbabarire, Yesu anyeze rwose. Iryo joro yazamuka ariko bite byawe ko tubona hakiri ikibazo. Atakunva natuye. Biragusaba kubonana nawe mukatura. Kiba cyumvise? Naturiye Imana nayisabye n'imbabazi, ariko birasaba kubonana na Mariko. Niko tukubwiye twiwe. Twe mwijuru turakubwiye ngo bonana nande na Mariko. Sibwo aje akandikira Timoteyo. Ubwo uziko amateka y'inzandiko za Paulo kuri Timoteyo avuga yuko byari byagarukiye ku gice cya 3. Ariko ibyo bita ordre canonique bitoragura ka kantu bita pitimo. Niyo mpamvu murebe igice cya 4 gifite imirongo mike cyane rwose. Aho kantu yamwandikiye bagatoragura ahantu mu bintu bibitse hariya gikarito cyuzuye ibintu by'ipapuro, basanga yaramwandikiye ngo gira umwete wo kuza ahondi. Ubundi jyenyine meze nabi kandi nshakire Mariko azatugira ikintu twavugana. Mwamba bampera umugisha. Dusoreze mu Baheburayo, Abaheburayo 12 umurongo wa 14. Umuntu uri ku buhanga bw'ijimwe nahaduhe gahariya, mugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro. Nuwo kwezwa kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Ngo iki? Mugira umwete wo kubana n'abangaye. Haleluya. Gira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro. N'uwiki kandi nuwo kwezwa. Akubera kuki batavuze ngo gira umwete wo kwezwa no kubana n'abantu amahoro? Kuki batabanje kwezwa bakabanza kubana n'amahoro? Nuko ijambo ry'Imana riratwereka yuko buriya utabanya amahoro n'abantu no kwezwa ntibyakunda. Ndabizi ko muhise mugira ikibazo ko hari umuntu wancobereje ko ntako ntamugize. Kose uwo muntu ko yananiye naragoragoje, mbese yamburiye uburyo mbino wo hasi akajya hejuru, namusanga hejuru akabara bucayije hasi, yarananiye mbese. Kandi ko ndabizi ko hari abantu bananirana. Ibyo ndabyemera, na Yesu ubwe arabizi ko hari abantu bananirana kubana nabo. Igisubizo ngiki rero ku kibazo cyawe, Pawulo yaravuze ngo kurwawe ruhande. Niba umuntu yarananiranye ari ntagondwa, rumugome, tajya yumva, ntasaba n'imbabazi, we kurwawe ruhande, kora ibyo ugomba gukora. Mubabarira ibimuturukaho, umuruhukeho, ubundi umufate uko ateye. Mwama dufasha cyane. Ubu se Yesu ko yari umwigisha wacu, ari n'umucunguzi wacu, ko yaraza gufata abantu uko barize. Yaraza gufata abantu be uko bari. Bakiri 12, babaye 30, babaye 5, babaye 70, babaye iryibira taha. Yarinze atagifite ko afata buri muntu. Kamenya Yuda. Mubiki amakofi cyane mufungiye ipeso by'inyuma. Yuda. Tamuzi ninjye wamwihamagariye. Ntuzamuhe gucururiza, ntuzamutume ku mwana w'imfubyi, yagezayo. Uwo akamufata uko. Yego? Akayita Petero nawe rero, ndamuzi, mwemvetse gato. Yari gushinga rimwe akabitunganya agarutse. Kuko bigiye avuga ati umuntu nampemukira kancumurira nzamubabare kangahe. Yesu atamusubiza ati ubwo nzababara umuntu ngiye 7 koko. Yesu ati 7 akabwiwe nande. Burya yavuga ko nta muntu wamuremerera iki gitondo na saa 6. Yarumucishamo akaza kubyatura mu iteraniro. Urumva rero Yesu yarafite ukuntu atunze abantu bose. Ariko muri aba bose ndafashijwe. Muri aba bose yagiraga mu wakunda cyane. Amen.
haleluya wakunda uwo ni Yohana ari supure muri byose. Hari umunsi yamuvuze aravuga ngo ibyanjye na Yohana mubyihorere. Nshatse kuvuga ibyanjye na Yohana, ibitabo ntabwo byabona aho bishyirwa. Mwami Imana bampera umugisha, mbatuyeho imbabazi mu izina rya Yesu, izo kugirira abandi mwebwe ubwanyu n'izo kugirirwa. Nzibatuyeho zombi, nzibatuyeho zombi, izo mwitwaza ngo muzigirire abandi n'izo namwe mugirirwa. Imana zigushye, iguha uwo mutima w'imbabazi ugutunge. Haleluya, wambare nk'umwambaro uwutunge, ku buryo kubabara umuntu bikorohera. Yewe n'abandi batazi kuzisaba bariho, ukababarira, umutima ukaruhuka. Ejo igare ritazaza ryihuta, wazamuka n'imirimo uzi wakoze ahangaha, ukavuga ati oya, urasubirayo. Urasubirayo ufite ikibazo na Mariko, Faustin, Andrea na Francine na genda utunganya ibyo ugomba gutunganya none bikitwa none. Imana ibampere umugisha mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Ndifuza ko dusenga rero duhagurutse, tukagira icyo tubwira Yesu, tugira icyo tubwira Yesu, tugira icyo tubwira Yesu. Mwami Imana yacu, tugusabye imbabazi zibitse muri twebwe, muri depo yacu yazo, zikabamo ari nyinshi ku buryo zitemba nk'uruzi rusandaye, zigatemba nk'imigezi, zikijyana bikatworohera kuzigirira abatubabaje, abaduhemukiye, abaturemereye. Natwe kandi tubikora gutyo ngo nawe uzatuma tubabarirwa n'abo twakoshereje. Niryo sengesho ryacu tugusabye. Sengera ubwoko bwawe bumvise izi nyigisho iyi minsi yose ngo bagirire neza, imitima yabo ikire, umutima wari ukomeretse ukire, uwo muri uvure rwose ukire. Ndagushimiye, ngaho baha umugisha, ubagire neza, umugisha abakozi bawe bantumiye bakandarika ngo dufatanye ibihe byiza. Ndagushimiye ko byumvise mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen.